ndakurira ntagara kuvuga ngo nako kanyura babaye ariko igihe cyose ikintu kibi cyakubayeho uko gisubira mu byanze bikunza amaranga mutima aza uvuga ko nangiye gutungura umusore niba nawe aratungura nuko nawagera amakimbirana akabije byafekta abana mwabyaye byose bibakoreho induru zivuge mu miryango nta mpamvu umwe namenye ibye hanyuma hari benshi bavuze ati uyu mukobwa namukunda namukunda ati uzamutubarize se yaba ritayari yuko yajya mu rukundo ndamutse mubabariye akongera akamemukira ubwo se nakongera kwabara naba nizize none hari undi muntu wavuze no comment murumuna wawa undi gisa kiganzo yanze ubanza mutera umwako ariko ubanza famiye umukobwa sisha ko arayibonye uhura na kagape uyu ni umukobwa wagazite mu rukundo kuri uyu munsi nka Boaz wagazite mu rukundo cyane cyane kintu cyambabaje muri kiriya gihe ni umuntu nahasanze kuba ari inshuti yanjye benshi benshi bashatse ko tuvugana shiri wari benshi ariko umuntu arabisaba guhitamo imbaraga wabuze uza kumbwira urwo rukundo mbere uzi ko nta kibazo mfite ugiye kuzibona kuko mfite ikibazo Gasaro TV bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze aho merereye mu mpande zose z'isi ndabasuje cyane abari mu Rwanda East Africa n'abari muri diaspora ndabakunda cyane kuko namwe ndahwema kutugaragariza urukundo umunsi kundi comment zanyu ni ingenzi nawe kandi kuri ako kazogera niba utarakora subscribe uyu munsi rero ndikuye na wa mukobwa mwiza nagiye mbona comment zanyu ewana nyinshi kuko afite comment zirenga 300 akaba agiye noneho kutubwira byinshi bitandukanye nyuma yo gukora ikiganiro feedback yabonye ngiye twaravuga yambwira uti nagiye nkira buke buke ubu ngubu noneho mba numva ngenda niyakira akaba ari Boaz umeze gute meze neza cyane uyu munsi hahiriye rimwe nuko ari dimanche wambaye white inkweto kabisa ukunda kujyarisha koko verne noneho nanone y'umweru ushize byari ikanzu ya move verne ya move noneho uyu munsi waduhinduriye kabisa yego n'amahere najyanye n'ikanzu yawe ninde uyu munsi waguhitiyemo ya umuntu wamitiyemo mfite umuntu nyambika bamwita gogo design Gogo design. Kabisa you look good. Urasa neza pe. Uyu munsi makeup noneho burundu. Naza. Ko nako wisize byagenze bite cyangwa no muzima usanzwe niko usanzwe umeze. Oya na girl ko nsanzwe meze. Ako uyu munsi numvaga nabi n'igice nshaka kwisega. Bitewe n'ikirere gihari ukuntu hameze numvaga nabi Hanyuma ubushize twakoranye ikiganiro nawe byaramarira ikiganiro cyose navuga ko cyari amarira ndetse benshi byarabababaje abandi batera comment zigiye zitandukanye kire kiganiro nyuma yaho wacyakiriye gute nkawe ukuntu nacyakiriye ntabwo byari bibi cyane kuko ibyo navugaga ni ibyambayeho rero nari niteze comment n'ubundi zaza ugomba guterwa zikaba mbi cyangwa zikaba nziza bitewe n'uko umuntu ari kukumva ariko nta mbi nabonyemo buri wese yaranyihanganishaga kandi koko mwarakoze abanyihanganishije bintera nanjye gukomera muri make uravuze uti mwarakoze kutantuka oya njye mbona benshi baza wambwira nawe warakoze kubera ko wese avuga bitewe n'ibyo abona cyangwa ni uko abyumva yego nawe nagwa mu blaming hanyuma hari igihe umuntu atanga ikiganiro uwo yavuzemo cyangwa se uw'inkuru yakuzeho akaba yamuhamagara byagenze bite tubwire nyuma y'ukuva hano rero duha inkuru mama uwo umuntu yakozeho bitewe n'umuntu navugaga yego ntawogezemo amagara ariko nakiriye message y'umuntu numero ntazi ariko bitewe n'ibyari biri muri message nsobanukirwa uyohereje uduteye amatsiko iyo message yavugaga iki
tubabarire pe naye ndumva misagira oyi mpamvu wenda iyo message ngewe narayibonye ariko ari umuntu wisugira amatsika ati si ubwo message avugaga iki kuko wasibye nimero urayiposting ya yeah. Message kintu yavugaga yaravugaga ngo ariko boaze byo rimo ni iki kuba narakubabaje ntago bisobanuye kujya kuvuga inshuti zanjye ziri kumpamagara zimbira kuki nakoze ibyo kinabaye umugome urukumva kuvuga ibyo byose ari byo nyine message nakiriye yagaragaza ko yagaragazaga ko nubwo byarangiye ariko n'inshuti ze zabibonye ko yahemutse ababibonye ababyumvishe abari bamuzi barabibonye ko yahemutse urumva nabo baramuhamagaraga cyase bakamwandikira nawe message nawe ni kigano yari ntago yari yakibonye akibonye nyuma ya message yagendaga yakira numva nyine arimo arambaza ibintu byinshi yako nabiri byinshi twavuganye niyo message nakiriye ntago nigeze nyiriplayinga ntago nayisubije ako message deje narayibonye ako nta bintu byinshi hanyuma hari ikibazo ndi bwibaze harabanditse comment ati buriya musore ashobora kwara guca inyuma bitewe nawe kubera iki wenda banditse iyo comment utekereza ko harabavuze tuzamutubariza shobora kwara bigizemo uruhare kugira ngo uriya musore abe yamuca inyuma oya naga ariko bimeze ariko nk'uko nakubwiye mbere buri wese avuga ibyo atekereza n'ibyo abona n'ibyo yumvishe comment ntago zose zaza ari nziza ariko ikintu nababwira abo bose bumva ukuri kwanjye kuko ari ukuri nuko ibintu bimeze ntago byatewe nanjye kuko na message yanyandikiye nuko wenda atari ngombwa kuvuga ibyari biri muri message byose ariko ndahamya neza ko nabo bayibonye babona ko nta ruhare nabigizemo ntarwo pe ntarwo ariko yaho ndumukobwa ushima Imana ya umukobwa ushima Imana mbega byiza hanyuma hari abavuze ati si umukobwa kubera icyo ari kurira cyane ngira ngo wagiye uzikurikira comment zabo ati kubera icyo ari kurira kandi Imana ari cyo yamukijije tuzamutubarize mu kiganiro muzakorana cy'ubutaha yerizwaga n'iki muri make n'agahinda kandi n'ubundi ari ibintu byamubayeho akavuga ati no muntu ndamubonye uyu musore ni umugome ntago twabana ngo dushobokane ati niki cyamurizaga muri make kurira sandakurira nagaruka kuvuga ngo nako kanyura babaye ariko igihe cyose ikintu kibi cyakubayeho uko ugisubiramo byanze bikunze aramaranga mutima aza atari meza ukarira kurira nta kindi byamenyeshaga ntekereza ko nyine ruko nari nibutse ibyambayeho ko ibyambayeho byarashize igihe cyose uri kwibuka ikibi cyakubayeho urarira Hanyuma hari benshi bavuze ati uyu mukobwa namukunda ati uzamutubarize se yaba tayari yuko yajya mu rukundo ngira ngo comment nyinshi wagiye uzibona z'abasore ati uzaze nkwikundire uzaze nguhoza amarira ndetse hari n'uwanyandikiye ambwira uti uyu mukobwa agenda ashaka kuzamuhoza amarira yarize ntazongere kurira ukundi none ntago nzongera kurira ukundi nawe uwo ngo abyumve ntago n'undi ntago nzongera kurira ukundi Hoya wimbwira ati mbabarira dusubize usho no kuba utari radio ko wayisubira mu rukundo ngwenda kanumviraho nuko nawe babwiye nta biba byacitse sando urukundo ntago ndi hano mvuga ngo nzasubira mu rukundo nzarusubiramo urukumva kandi no gukundana ntacyo bitwaye ntago nose wahemuka ariko kuri ibyo byo wapi muri make abansabye nimero zawe wapi kugira ngo mujye mu rukundo oya wapi kubera iki rero bisobanure use nabisobanura he iki nyine icyo mbabwiye ntago ndu umukobwa uvuga ngo nzasubira mu rukundo gukundana ntacyo bitwaye yego ariko abo bose nyine bashaka nimero yanjye kwera ngo dukundane oya Ariko ndetse n'umukobwa ni serieuse ati hoya ariko ni byiza ko uba wavuga ikikurimo aho kugira ngo ugendere wenda gushimisha umuntu ati no muntu narebye ikiganiro cyari koreka nemere nkuri iki kintu hanyuma rwanditse na comment ati mwaba nkumi mwe musigaho kujya
ku basore izo surprise mu bakorera nyuma muzajya mubona ibyo zizajya zibabyarira n'ugushinja ko wakoze ikosa kuba waragiye gutungura umusore uvuga ko nagiye gutungura umusore niba nawe waratungura nuko nabagira icyo navuga kuko urukundo niba navuga ni rwo gutegeka nimba ari wa mutima ukunda gutegeka ntabwo ikibazo kirimo aho ngaho ariko natunguye umuntu kuko surprise ni ibintu bihoraho buri munsi za anniversaire za gutera ivi surprise ziratandukanye zibaho ntabwo ikibazo kirimo ari uko nakoze surprise kugeze ku icyo kintu ugahita urakara oya ntabwo ndakaye oya ngo niba ataratungura umuntu ngo nuko ntawe afite iyi mpamvu mbivuze ntabwo ndi kumva ikibazo nyine gihari ntabwo yagushinze ngo wakoze surprise kuko nutakoze surprise arababazwa niyo mpamvu mbivuze hanyuma tubwire mu rugo bakire gute kiriya kiganiro mama wawe ashobora no kuba atarazi ko biriya bintu byakubayeho hanyuma nyuma yaho akaza kubona kiriya kiganiro yabyakiriye gute ese yagukomeje gute yakubwiye ngo uke ikintu yakoze yari abiziho gakeya nubwo atarazi situation yose ukuntu yari imeze ariko iby'uko wenda nababayeho yari abizi kuko yabaye umubyeyi mwiza hafi mama wanjye ndamukunda cyane ni umuntu ngezeho ibibazo byanjye byose ibyiza bibi ndabimubwira nubwo hari ibyo ugeramo ukabona ntabwo wabivuga byose ariko cya kintu cyo kuba ubabaye kandi ukeneye umuntu uri buganirize uramubwira wenda akaba ibyo utamubwira n'umubwire byose ukamubwira bikeya ariko yari abiziho ahubwo yasobanukiwe neza impamvu abonye ikiganiro nta kindi yakoze yarambwiye ati mwana wanjye ihangane ibyo wavuze nabibonye ihangane ubuzima burakomeza hanyuma tuzi ko hari ababyeyi abona umwana muri social media cyangwa se ku itangazamakuru agahita amujajinga ubundi wavugaga iki mbese akamubwira nabi nta feelings zitari nziza yaba yaragize cyangwa se ibyiyumviro bitari byiza akavuga ati kubera icyo wemeye gutanga ikiganiro oya ikibi ni ukuvuga ikibi nta kibi navuze ikibi ni ukugaragaza isura itari nziza mu bantu yego ibyo byose nabyo nakoze nta kibi navuze ibyo navuze byari ukuri rero ntabwo yabinjajingamo ntabwo ari umuntu ukomeza ibintu cyane ngo ibyo bifate nk'ibintu birenze ni ibintu bisanzwe nta kibazo yabigize n'ibyo ngibyo yego hanyuma n'uwari undi muntu wavuze no komenti ariko ubanza famiye uyu mukobwa ushobora kuba warayibonye uhura n'akaga pe uyu ni umukobwa murumuna wa wa wundi gisa kiganzo yanze ubanza amutera umwaku sando aho ngaho ntabwo nzi ikintu nakubwira niyo mpamvu nabwiye wese avuga ibye atekereza ibye ariko nimba ubona wari uko wabyumva ni uko ngira icyo umubwira umuntu njye sinjya nemera ko umwakubaho umuntu gutinyuka ikintu namubwira uwo muntu si namubwira iki ntabwo nzi ko nakibona gusa icyo namubwira wese afite imyemerere ye niba azi ko iyo myaka nyine ihari ubwo nawe nyine azi impamvu iyo myaka ihari nuko yahuye n'iyo myaka cyangwa nenda nawe yayiteye sibyo ariko njye ntabwo nemera ko imyaka ibaho mbaza ati nawe yayiteye none si byo ari wowe wateye uwo mwaka uze oya nyine icyo nshatse kuvuga nimba avuga ngo batera umwaka abizi ko umwaka ubaho rero bizi ko ikintu warahuye nacyo cyangwa waragikoze niyo mpamvu mbivuze ariko njye sinemeranya nabyo ibyo ngibyo njye nta nubwo njye nanabivugaho njyewe nta kibazo na kimwe mbona hanyuma bowa hari benshi bibajije ati ariko buriya uzatubarize bowa azatubwize ukuri ubundi bwari inshuro ya mbere akeka ko uwo mukobwa n'umukunzi we baba bari intaci cyane ati kuko ntabwo byumvikana ko kuri Saint Valentin uriya mukobwa yagiye gutungura uriya musore ari inshuro ya mbere ati bigaragare ko ari abantu bari basangana oya nyine niyo mpamvu avuga ngo iminsi bavuga gutera iminsi y'umujura ni mirongo ine ubwo nyine mirongo ine yari yamugereyeho birashoboka ko bitari ubwa mbere ahubwo wari we munsi wo gufatwa rero
kuvuga ngo nari mbiziho uretse kubona nyine nkuko nyine aba best friend bavuga n'ibiki akavugana n'uwo ngo mushiri wanje ariko ari ibintu bisanzwe nkuko nawe uvugana gano ariko umuntu arana hiding by the way ashangwa hiding bimwe na bimwe ntubibone ahubwo uwo munsi iyo wageze ntago harenga akaba ariyo mpamvu uwo munsi nabimenye ariko se ndibaza ikibazo ubona hari abandi batekereje ngo uriya mukobwa ashobora kuba yari yamuruzi umukobwa aruga uriya musore ati kuko ukuntu tubona uyu mukobwa ari mwiza uwo mukobwa ashobora kuba yari yaruze ufiance wawe kugira ngo hari be hari ibindi bikorwa bakorana cyangwa se bakishimirana kuri uriya munsi ntabwo nzi icyo nasubiza ibintu byo kuroga byo ibindi bindi ntabwo ntabwo ujya ubyemera ntabwo ujya ubyemera ko uburozi bubaho oya bubaho ariko ntabwo namenye ko yari yamuritse kuko nta burozi muziho ntabwo nzi ibyo kuroga ntabwo rero ntabwo nabimenya ashobora kuba ari ubundi buryo yari yakoresheje ntamenya ariko iby'uburozi ntabwo mbizi nanavuga ikintu abantu nyine batekereza ibyabo ahantu bari gutekereza ngo runaka ubwo nyine uzi umuntu tuziranye akaba azi ko ari inshuti yanjye akita avuga ngo ni uwo ugasanga namwandikiye akamubwira kubera ko hari umwe wambwiye ati abantu bose banyise umuhemu bari kuvuga ngo naguhemukiye ako mana urabeshye yeah ni best friend wawe kuri uyu munsi nyuma y'uko uriya areka kuba best friend wawe cyangwa se bose bari inshuti zawe yambwiye we abantu bari kumbwira ngo ndi umuhemu kandi ejo uwo mukobwa twari tuziranye inshuti yanjye nawe ariko we n'ubundi yari azi uwo mu best friend wanjye ari nawe wanambwiraga atisha uriya mukobwa kuki muri inshuti ngewe mba mbona rwose uriya mukobwa ari indyarya mba mbona sinzi impamvu mbikubwira nta kintu kibi namubonyeho ariko mba mbona atari mwiza kuri wowe ako simbyumva ariko kuko urumva n'ubona yewe yari inshuti yanjye abantu bamuzengereje kumwandikira muri make ari kuba victime ariko ndagira mbabwire ko ararengana ubwo nyine ndikubwenda abo bantu bahita babimenya bamuhamagara icyo nakwisabira atangiza iyi nyuguti niba ari inyuguti itangira izina rye kugira ngo uwo muntu bakomeje kutuka cyangwa se kuba batoteza abigenderamo ntutubwire izina ryose niba witwa Bowazi vuga wenda atangizwa na ba uwo muntu uri kubigenderamo abantu bari gutuka sibo ni ngombwa gutangira ariko nyine icyo navuga muri rusange uretse n'uwo nguwo abantu bareke nyine kwimazina runaka ko hari n'ababigenderamo barengana ariko uwabikoze arahari arizi niyo areba ikiganiro arabimenya ubwirwe n'iki ko yabimenye ko ari we niyo sagese yabaye irumva atabimenya sando arabizi ariko abantu bareke kwinjira nyine abatari bo ngo babandikire umushuti wanjye yambwiye ati mva abantu baranzengereje bivuga se ko ariko nkanjye ntabyumva ko nyine ari ikibazo ariko ararengana nukurarengana pe kuko uri kuvuga inshuti niba bakuze inshuti nyinshi biraza kugorana kumenya ngo ninde inshuti y'uyu niyo mpamvu rero abo bantu nasabye ko watangiza inyuguti imwe kugira ngo abo bantu bave mu rushisho kugira abantu bave mu rushisho inyuguti ye byivuge kugira ngo abantu bave mu rushisho inyuguti nta kitwaye se niba ari a ko ari bari ne bari se ba neti bande bamenya arindi inyuguti ye ni ji ya irahagije ya ga uwo muntu rero abantu babyumve ko ararengana kuko uyu munsi hari abantu bari kuvuga ati uyu muntu niwe wakoze ibi niwe wahemukiye Bowazi niwe wagize iki kandi ugasanga uyu munsi uwo muntu ari kwa victime hanyuma uwo muntu aje kukwaka imbabazi y'isaha byakoroha wa mukobwa ko wakongera kumwizera ntabwo byashoboka ubwo nanjye naba ntabona isomo kandi ikintu kibaho cyiza kuri iyi si ni ukwiga ikibayeho cyose kigakubera nk'isomo ukamenya ngo ese iki ko kibaye ubutanzakirindanye ubwo ndamutse mubabariye akongera akampemukira ubwo se nakongera kubabara naba nizize kubabarira k'umutima nshobora kumubabarira kugira ngo imana itazanambora ko
mbitse ikintu ku mutima wanje ariko isomo narayibonye hanyuma ari benshi bavuze ati umukobwa ni mwiza koko ubundi muzima sanswe abantu benshi barabikubwira ngira ngo comment wagiye uzisoma zigiye zitandukanye umukobwa ni mwiza icyo twekwa mungu amubabaje biki n'ibiki byinshi cyane bigiye bitandukanye Okay, si simbizi ariko ndu mukobwa afite ikizere. Uzaje muri Miss Rwanda. Akobwa gese ko bifite ikizere cyari umva ngo ngore ufite ikizere uzaje muri Miss Rwanda. Oya naga ariko twese tujyamo. Ariko umuntu wese nyine ufite ikizere nubasha gutambuka mu nzira akagenda wumva ufite ikizere. Ya, sinzi nyine ibyo byose ariko kizere muri nje. Ni cyo kintu wikundaho. Byose. Tebuga gahita seka. Byose ndabikunda. Byose urabikunda. Hanyuma bo ino saha wenda tujya twumva cyane cyane hagati y'abakobwa. Ugasanga umuntu ni inshuti yawe magara murarambanye musangira kabisi nagahiye ndetse ubifitemo experience navuga y'ubuzima cyangwa se y'urukundo. Nirihe somo wakuyemo ubutaha ku buryo niba ufite undi musore ntitubizi nacyo bidutangarijeho ku buryo bitazongera kukubaho niyo mpamvu nakubwiye ngo njye narize byambayeho byose sando byambereye nk'isomo ubu nzi ko nakwitwara nzi icyo nakora kirimo amahoro nzi icyo nshobora gukora nzi icyo ntashobora gukora nzi neza ko isomo naribonye kandi nzaryitwaramo neza impamvu mbikubaje benshi bavuze ngo ubuse uyu mukobwa zongera kugira inshuti yereka umusore bakundana ubumva uzabyongera kuba presenter umukobwa ukamujyana kwa boyfriend wawe cyangwa se ukareka bakaba in touch cyane oya nk'uko ugiye kumusura mukamwajyanayo aho this one byaraguteye ubwoba bishako byaguteye ubwoba cyateye ubwoba ariko nakunze ukuntu uyu munsi waje useka bitandukanye n'umunsi n'iminsi yashize uriya munsi arakubihiye kabisa nakomeje na comment nakomejwe na comment n'ukuri zarankomeje ndanabashimira abantu bose mwanyihanganishije narihanganye narakomeye hanyuma hari n'abandi bagusabye ngo uri umukobwa mwize kubabarire Saint Valentin ujye ufata nk'indi minsi isanzwe ibintu byo kwambara move buri gihe uzabivemo nyine atamateka ahinduke ibintu byo gora guheranwa n'agahinda muri make tuzamudusabire no mukobwa ni mwiza aracyari mutoya icyo kintu azakireke gira icyo basubiza nabo barimo muri comment wagiye uzibona ubusabe bwabo ugira icyo ubuvugaho ya ubusabe bwabo ariko ni nako nange mbibona na mpamvu yo guheranwa n'agahinda agahinda karashize ubuzima bwarakomeje ariko nyuma y'uko mbonye izo comment zose nubundi Saint Valentin yararangiye ndakeka indi y'umwaka izajya kuza hari aho ngeze bashobora kuzambona nambaye ibisanzwe nta kibazo cyangwa se waranarongowe we never know uhagaze ute mu rukundo kuri uyu munsi nka Boaz uhagaze ute mu rukundo ufite sheri na ufite muri make ntawe ufite kuko wavuze uti njye ntago nshaka abantu bansaba urukundo urifuza gukomeza uri wenyine cyangwa se icyo kintu muri make ntago wifuje gutangaza kuri singo cyangwa se ufite sheri uyu mukobwa rero ba bantu mwagiye bamubwira tuzadutoreza ko afite umukunzi uyu munsi nta kintu yifuje kubivugaho aravuze uti meze neza ashobora kuba amufite cyangwa se atamufite kimwe muri ibyo ngibyo nta kintu bifuje kudutangariza si byo ra kandi ni uburenganzira bwawe ni ubanjye uburenganzira bw'umuntu hari igihe ushobora no kumufite ariko wenda ukimwigaho utarifuza ko byajya mu itangazamakuru cyangwa se unabafite dore iyi minsi ngo nta mukobwa ugera umushere umwe ntabwo nta n'ubu ariko abashere bari benshi ariko umuntu arabisaba guhitamo abashere ni benshi cyane uwo banabikwiye ubona bikwiye ku mukobwa w'umunyarwandakazi ko yagira abahungu babiri batatu oya sinzi impamvu wenda mvuze ngo nabashiri benshi ariko iri umukobwa ukundwa na benshi ahubwo ni wowe usigaranye ikizamini cyo guhitamo muri abo benshi
ukamenya ko ugomba kugiramo amahitamo meza. Yeah. Hanyuma bowa hari igihe umuntu abari mu kibazo abantu bagahita bashaka guprofita cyangwa se kumufatirana. Nyuma y'ikira kiganiro hari abasore bashobora kuba baragukundaga baritinye kuba batanga amakandidatire yabo. Wakiriye ubusabe bw'abasore bifuza kumwajya mu rukundo bangana gute? Ntutubeshye. Abasore bifuza ko twajya mu rukundo se? Kuko umuntu ashobora kuba abona Boazi ariko atazi mu by'ukuri histoire ye. Nyuma yabona cya kiganiro ahita bagatirikana yaminiye nanjye mwaka urukundo. Ni benshi bashatse ko tuvugana. Ni benshi ariko sinaga ariko bikunda. Ariko nabibonye kuba hari. Ese ubona ari ihema mfite abasore guhita bafatirana umuntu mu kibazo cya gikomere? Ntabwo njyewe rero Boazi amfatirana. Ati ntabwo Boazi amfatirana. Cya gikomere umuntu ntaje kubwira uti wenda twibereye like brother na sister. Ahubwo aza kubwira ngo atinjije kucyomora kandi wasangaje no kugisonga. Hari n'uwaje kucyomora da cyangwa se kugihoma. Ni ukuri njyewe bijya binshanga ukabona umuntu ari kurira aho kumubwira uti nifuza kuba nago nakubera umujyanama cyangwa se nakubera umuvandimwe. Ibyo nzi neza ko buri wese yabyishimira ubwo agahita aza ati nabonye wenda bimeze utya ndifuza ko twahita tujya mu rukundo. Agahita ashaka gufatirana ya bimerere urimo cya kibazo urimo kugira ngo ubyibagirwe byibuze ugahita wongera kwishora mu rukundo. Ubona bitagira ingaruka cyangwa se ari icyo byakwangiriza? Ntabwo ari byiza n'abantu babikora bimenye. Ntabwo ari byiza gufatirana umuntu. Ese imbaraga wabuze uza kumbwira urwo rukundo mbere uzi ko nta kibazo mfite ugiye kuzibona kuko mfite ikibazo. Ntabwo ari byiza gufatirana umuntu. Ok, iyo uri umuntu babasha gufatirana bibaho ugasanga urukundo isi rwinjiramo ni narwo rwawe kuko nanone ruzakubabaza. Ariko ikintu nabwira abantu ashaka gufatiranwa bihangane bamenye ubafatirana n'ubasaba urwo rukundo bya nyabyo. Nta mpamvu yo kujya muntu agufatirane kandi nawe ufite umutwe utarisha. Ufite umutwe utekereza. Umutwe utarishye. Nyine iyi ni umutwe tuba dufite ntabwo aba ari ishu. Nyine harimo ubwonko butekereza. Umenya ko ugomba gukoresha ubwonko bwawe. Ukoresha nyine. Karansekeje ngo ufite umutwe utarishye rwose. Sando ashaka kugukoresha kugufatirana ukagira ngo we afite umutwe w'ibikoresho cyangwa idegede kandi ni umutwe uratekereza nawe agatekereza. Abantu bamenya gukoresha umutwe wabo nicyo njye nababwira. Muri make abakobwa biga iguhakana. Hanyuma wa muntu uhura na deception ariko nkoresha iryo jambo agahita yirukira mu rundi rukundo wowe bibona gute ya Boazi uyu munsi yavuze ati reka nitonde mbe ndetse guhita mubuka. Hari n'undi mukobwa uhura n'ikibazo nka kiriya agahita atangira kwishora mu basore bose w'umwatsi urukundo ati ngiye kujya ntende ko bibona gute? Oya ntabwo ari byo kuko n'ubundi niba warababajwe n'urukundo banza ukomere. Umenye gushishoza bya bindi wahuye nabyo bikwigishe umenye icyo ugomba gukora ubanze rega unireke navuga kwireka nyine ubanze wiyiteho ubwawe. Wiyiteho wiyibagize bya bindi byose ibigushimisha aba ari byo ukora uve muri ya mudu hanyuma then n'uwumva umeze neza n'uwumva warabitekerejeho wumva bikenewe kuko ko wasubira muri urwo rukundo urusubiremo ariko ari ibintu watekerejeho utahubukiye. Hanyuma hari umusore twaganiriye bo ubona ari abahungu n'abakobwa muri rusange abahemuka ari bandi. Mu minsi yashize ari kumbwira uti nahabonye hano umukobwa ngo witwa Boazi ngo ari kwiriza tari kwiriza ariko nanjye se Valentin byambayeho nagahomamunwa nanjye nafashe umukobwa nkuko nayo yafashe umuntu ati kuki baza kwiriza kandi n'ubundi nabo baduhemukira ati yakoresheje ijambo atabakobwa na mashitani. Wowe nari bandi bahemukira abandi cyane. Nawe navuga ngo ni shitani. Ariko yaba abakobwa arahemuka abahungu barahemuka twese turahemukirwa ahubwo usanga uwo nguwo wahemukiwe niba navuga ngo abenshi ni abakobwa navuga ngo abenshi ni abahungu ariko akenshi ngiye mbona ari abakobwa bahemukirwa sinzi wenda nimba ari ukwikunda twikunda tw'abakobwa ariko bose barahemukirwa ariko ngenjanishije mbona abakobwa bahemukirwa cyane. Ariko n'ubundi isano igeze bose barahemuka.
ahubwo ni ugusaba imana ya uvuze neza cyane wavuze uti bose barahemuka ndabikunze cyane hari abo baza ati nabakobwa hanyuma dusana bagana ku musozi w'ikiganiro boa benshi baravuze uti we nta kintu yishinja kuri uriya musore ku buryo uyu munsi ati wenda uwo musore na wewe ashobora kuvuga uti hari icyo nshinjuriya mukobwa ntacyo pe ntacyo ijambo navuga rimwe ntacyo anakimwe nishinze wowe uramushinja iki noneho ndamushinja iki kandi nyine already mukizi cyo mushinza no kuba yarambeshye akankoresha nabita nko kugukoresha nko kunkoresha akambeshya cyane cyane ikintu cyambabaje muri kiriya gihe ni umuntu nahasanze kuba ari inshuti yanjye aka agakora ibyo ko nuno akabikora ku nshuti yanjye ya hafi ibyo byambabaje kurushaho ndabimva nicyo kintu cya mbere bituma ntamubabarira hanyuma hari umumama wambwiye ati nta rugo rutagira ibigeragezo ese ari umugabo we afashe uzambariza uyu mukobwa niba umugabo we atamubabarira kuki atabashije kwihangana kandi bwaruga mbere amufashe ati se ari umugabo wawe we ntiwamubabarira ko umusore byakoraniye kumubabarira nibaza umugabo wawe umugabo wawe asikamusanga mu cyumba n'undi mukobwa akiza mbabazi zibaye none se boa ntabwo ujya ubyumva se wenda nk'aba mama bakaba kubwira uti ni uko nyine narabyakiriye gusa nyine numva ko hari ikintu kitakira mvuze ndumva nyine ari kucyumva ngo ni umugabo wawe basi yuze ko ari umugabo wanjye nafashe akambaza ntese ari sheri wawe ariko urumva noneho iyo binjiye muri urwo rwego sinzi ushobora kuba utabyumvise neza yaravuze ati uramufashe ni umuhungu uri koko aramukundaga wari ukwiye kumuha second chance ukamuha amahirwe ya kabiri yo kuvuga uti isubireho ati kuko noneho hita wenda wimajina ko ari nk'umugabo ufashe mu bana mu nzu mwasezeranye ate se ukamufata n'undi mukobwa we nawe niwambabara wahita umuta cyangwa se nawe wagira ya mahirwe ya kabiri nk'umuntu w'umugabo mu bana nicyo yashatse kuvuga okay simbizi neza ariko ntabyo amahirwe ya kabiri ugwenda ndakeka ko aramutse ari umugabo wawe ushobora n'ubundi kwikanga byandi ukavuga ati se ubundi ndasenya urugo ese ibi ni ibiki kanihangane wenda bizashira si byo kuko ari umugabo wawe ukavuga ati urugo reka dushaka kuko twarwubaka rukomere ntago wenda wahita ugenda ariko iyo imana ibikwereka akiri umuntu mutarihangiranyaho bitaragera kure ntibatirize kuko nibiramuka bibaye indi nshuro uzababara kurusha noneho no kwicuza ya nshuro wabonye byashoboka iyo mbivamo hakiri kare niyo mpamvu rero mu gihe mukiri basore n'inkumi nta mpamvu yo kugira ngo umuntu aguhemukire ukomeze uhatirize kuko uzicuza cya gihe wataye kandi waramaze kumenya ikibazo gishingiye yari yaraguhaye amahirwe yo kumumenya wa nyawe yo kumumenya ahubwo wowe urirengagiza rero niyo mpamvu icyo ni cyo namusubiza uwo muntu wenda ari umugabo washobora kuvuga ati nta mpamvu yo gusenya urugo reka nkomeze ngerageze ariko nawe bibaye kabiri gatatu biba byakabije none se inshuro zose byaba nubwo byaba rimwe cyangwa wenda rimwe ushobora kwihangana ariko ngewe ndahamya neza ko nta mpamvu kugira ngo umuntu aguteshe umutwe ushobora kuba ku mudamu cyangwa umugabo kugira ngo umuntu aguteshe umutwe hazavemo bya bindi numva bicanye umwe yishundira amakimbirane akabije byafekita abana mwabyaye byose bibakoreho induru zivuge mu miryango nta mpamvu umwe namenye ibye n'undi amenye ibye ariko amahoro abeho ngaho noneho uyu munsi ngo promosiyo tubwire filime uri gukinamo ndetse benshi basobanukiwe kubera icyo n'umukobwa agiye gukina muri iyo filime purkwa gira icyo ibabwira ku bantu bagukurikiye uno munsi ndetse nanjye ndabashimiye cyane ko uyu mukobwa mwiza bamukomeje bikaba uyu munsi dukoranye ikiganiro wari kwisekera urabona ko yabashije kwisobanukirwa cyangwa se kwakira ubuzima kumva ko nyine bibaho ndetse nshimiye n'abantu kumuganiro ko batagututse hari uza bakaba bandika komenti zidashimishije zibabaje filime yitwa purkwa
ica kuri VIA TV. Ni filime nziza harimo inkuru y'umukobwa ufite ubumuga bwo kutabona. Mbere yarabonaga, nyuma aza kubura amaso ye. Ni inkuru ibabaje ariko yigisha. Ni filime nziza, ndabizi neza ko n'abari kuyireba barayikunze. Banatubwira ati mushyireho n'izindi, iyi filimi ni nziza, izaryoha kandi kuko ifite story nziza. Nziza kandi nta yindi story nigeze mbona nkayo muri filimi nyarwanda. Ica kuri VIA TV. Ni ukuri muyirebe, ndabinginze mukore subscribe, mukore share na comment zirakenewe, umuntu amenye nimba yarakoze ibintu byiza aho dukosora. Ni ukuri muyirebe, turabinginze kandi ni nziza, muzayikunda, muzatubwira. Ya boha, wakoze cyane kandi reka nongere nkushimire cyane ko uyu munsi waje wabaye intwari, wanezerewe, mbese ubuzima watangiye kubufilinga nk'ubusanzwe nta kurira. Ubushize abantu benshi babajijwe n'inkuru yawe, ukuntu warize, nyine agahinda wari ufite, ariko uyu munsi ibintu bigiye guhinduka. Ndabona ko step by step ibintu bizagenda neza, ndetse wakoze cyane, ndagushimiye, ndetse banabashyigikire nta kintu bitwaye. Murakoze cyane kandi nanjye narabakunze, abantu bo ku Gasaro TV narabakunze cyane kandi nibyo kwishimirwa. Sando, urakoze cyane kumfasha, uri mu bantu bamfashije nyine kumera neza, urabizi. Ndabigushimiye kandi ndagukunda. Ndagukunda. Gasaro TV.